Okay, simukadi na carte SIM bitandukanira he? Ni bimwe gute? Kuko carte SIM nka kariya simukadi ari kimwe dushyira muri telefone kugira ngo tubone network dukoresha. Kereka Simukadi. wenda simukadi nkeka ko cyaba ari Icyongereza, carte SIM ikaba Igifaransa. Nice. Ugereranyije hano mu Rwanda hera, urumva sanitizer yahingwa ahagana he ugereranyije n'ukuntu u Rwanda rwera? Sanitizer nzi ko uko mbikeka ni isabune, nkeka ko ikorwa, idahingwa, kereka ahubwo niba hari abahari ibihingwa biyikora byaba bihingwa mu Rwanda, ariko nzi ko sanitizer. Mwiriwe neza, uyu ni Jerome nk'ibisanzwe kuri Bidani Drill. Mfite umubyeyi hano ngiye kubaza utubazo duke tworoheje, twumve ko nawe aba abizi mu buzima busanzwe. Okay. Bakwita nde ko nitwa Jerome? Akoze cyane, nitwa Julienne, ndumva amazina yenda kumera kimwe. Jerome na Julienne. Okay, Julienne, ngufitiye ibibazo bike cyane biringaniye wabasha nkubaza gusubiza. ibikomeye. Ntabwo nkubaza ibikomeye. Okay, subscribe wumva ari nk'iki? Subscribe numva ari nk'ibintu umuntu akora kugira ngo abantu bakomeze bamurebe cyangwa bamukurikire ku mbuga nkoranyambaga, niko mbyumva ariko. Nko kuri Facebook wakanda subscribe bigakunda? Oya, Facebook uretse ko ntanayikoresha, nzi ko ibyo bindi bikora hari kuri za YouTube niba ntibeshye. Kuri YouTube. Okay, reka nkubaze ikindi. Tableau périodique wumva ari iki? Tableau périodique nzi ko ari twa tuntu mwanjye nk'umubyeyi naguriraga abana bajya kwiga mu masegonderi, nibyo nzi, niko bakagurira mu mapapeteri hahandi babicuruza by'ibikoresho bya. Okay, wagasanga muri papeterie. Yego. Okay, twagiye. Idarapo ry'u Rwanda Yego. rifite amabara angahe? Bifite amabara atatu. Ayahe wayambwira? Uyatondetse ku murongo. Umuhondo n'icyatsi. Ubwo ni ukuvuga ngo umuhondo uza hagati. Umuhondo uza hagati w'idarapo. Yego. Okay. Mu Rwanda tugiriwe ubuntu, sibyo? Bakaduha imbuto, imbuto zino zo gutera, sibyo? Ugereranyije hano mu Rwanda hera, urumva sanitizer yahingwa ahagana he ugereranyije n'ukuntu u Rwanda rwera? Sanitizer nzi ko uko mbikeka ni isabune, nkeka ko ikorwa, idahingwa, kereka ahubwo niba hari abahari ibihingwa biyikora byaba bihingwa mu Rwanda, ariko nzi ko sanitizer ari bya bindi bakaraba mu buryo bw'isuku twakoreshaga cyane cyane mu gihe cya COVID. Okay, nyine tugira ubuntu bwo kuyiduha, nihe mu Rwanda hera cyane ku buryo twayihahinga tukayigira nyinshi? Oh, mbisubiremo, ntabwo nzi neza niba ihingwa cyangwa yahingwa. Hey, y'all, come look at this. Ariko icyo nemera ni uko ibaye ahubwo ibintu biyihinga byahingwa mu Rwanda, numva twabihinga mu majyaruguru kuko niho haba cyangwa tubona ubukungu. Haba ifumbire nyinshi. Yego, n'uburyo butari ubw'imihindagurikire yo kubaho n'ibihe byiza. Okay, uri Umunyarwanda. Visit Rwanda wumva ari nk'iki? Visit Rwanda numva ari bariya abantu nyine baba baturutse hanze bakaza gusura igihugu cyacu cy'u Rwanda. Okay, igahita yitwa Visit Rwanda dore. Okay, none se wambwira amakipe abiri yo mu Rwanda yambara Visit Rwanda? Ndabizi ukunda umupira. Oya, ndareba imwe, jyewe ndareba imwe kubanza na Rayon Sport yambara ahari simbizi. Banza na Skol yambara na Skol, nibyo ngibyo nzi. Okay, ni ukuvuga ngo Skol yambara Visit Rwanda? Oya, simuze Rayon Sport ko yambara Skol, nzareba neza niba na Visit Rwanda yambara. Okay, icyo bintu bikurikirane cyane. Murakoze cyane. Okay. Mu bintu bijyanye na perime mu Rwanda tugira catégorie zingahe? Hey, y'all, come look at this. Mu Rwanda tugira catégorie, uretse ko n'ubushaje hazemo ngo izindi zitwa za moins na plus hari, ariko twagiraga A B C D. A B C D. Okay. Izo za moins plus. Na za E na za F z'amakamyo. Izo za B plus na za W zose ndazimenya. Ego. Provisoire umuntu atsindira ku manota angahe? Hey, y'all, come look at this. 20. Nibwo baguha provisoire? Oya, 20 niyo bakoreraho. Ariko ngira ngo iyo ugize 10 uba watsinze. Iyo ugize 10 kuri provisoire baba batsinze. 10 hanze. Njye nakoze kera, twakoze icyo gihe nari nagize 12. None se ko mu Rwanda hadutse ibintu ngo byitwa ngo Aviator, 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 wumva ari iki? Ko abantu bose ugera kuri telefone ugasanga umuntu afite Aviator muri telefone, wumva ari iki? Reka kubanza ntayigira, reka niba ari bwa burende bwa drone. Baba muri aviation, banza ariyo. Aviator. Icyo kibanza cyangwa simbizi, simbizi. Okay. Ni bwa budege bwa drone nyine. Ikora iki muri telefone ubundi? Yewe, yewe, muri telefone simbizi, sindayitunga. None se, okay, simukadi na carte SIM bitandukanira he? Ni bimwe gute? Kuko carte SIM njye na kariya simukadi ari kimwe dushyira muri telefone kugira ngo tubone network dukoresha. Reka Simukadi. Wenda simukadi nkeka ko cyaba ari Icyongereza, carte SIM ikaba Igifaransa. Nice. Niba ntibeshye. Julienne, wasoma, wasoma. None se ubu kuri uwa kera hari umuntu wigeze kubaza ikibazo, hari umuntu wigeze kubaza ikibazo cya CERAI, biza kuducanga. CERAI bigamo ibiki? Bigagamo ibiki? Ubundi CERAI yari ishami ry'abakobwa batagize amahirwe yo gukomeza kwiga amashuri yisumbuye y'icyo gihe. Habaga rero CERAI yari ishami ry'abakobwa, noneho habaga n'icyitwa SERARI, ryari ishami ry'abahungu. SERARI ryari iry'abahungu. Yego. CERAI ari iry'abakobwa. Ah. Nese kuki utaje muri comment kubyandika? Ntabwo nzi aho nari kuryandikira, ariko noneho ndabivuze. Nese comment ijyahe? Comment ijya nyine kuko umuntu yanditse, yasomye, noneho ugateraho comment. Comment ijya kuri comment, ku cyo umuntu yanditse. Ijya kuko umuntu yanditse. Ugahita uteraho comment. Uteraho comment. Ugahita usinya. Ni nko kwerekana ko babikurikiye, njye niko, ariko ni nabyo. None se like, ubwo se comment na like bitandukanira? Ni bimwe nabyo, wenda ikigoranye n'indimi tubishyiramo. Hari abize Igifaransa, hari abize Icyongereza, ariko nkeka ko byaba ari bimwe, gusa ari indimi zibitandukanye. Comment na like birasa? Oya, comment Ni like. Oya, comment ni ugutanga, ni ukureba nyine ku byo umuntu yanditse. Naho like ni ukwerekana ko wabibonye, wabikurikiye. Reka kwerekana ko wabikurikiye. Noneho yewe. None se uba mu nzego z'ibanze, wasobanurira SEDO bivuga iki? SEDO ni umukozi ushinzwe imibereho n'iterambere ku rwego rw'akagari. SEDO mu magambo arambuye? Yavuze mu Kinyarwanda. Wavuze mu Kinyarwanda, noneho ni SEDO. Nyine mbivuze mu Kinyarwanda. Byo kumbwira ngo mbishyire mu ndimi z'amahanga, wasanga nta nazi nyinshi. Ibyo mvuze mu Kinyarwanda. Ni umukozi ushinzwe imibereho myiza ku rwego rw'akagari. Ku rwego rw'akagari ni we SEDO, sibyo? État civil? État civil ashinzwe irangamimerere ku rwego rw'umurenge. Ariko menya uba mu nzego cyane. Kugerageza. Uragerageza kabisa, igihugu uragikorera. Abakurikiye Vida ni Drill, uyu ni umubyeyi tubajije, ariko mu by'ukuri afite ubwenge burenze kwemera. Twamugonze biranga. Urakoze cyane. Akazi cyane, Jerome. Turaje, turaje.